The Ben yacunze habura amasaha abiri bro, fata ku mavuta hara kuri gereza, ngomba bariye gufata ku mavuta mbere yuko byamagana umuraka uriya mugabo wo kuri SMCZ akaza yambaye akabivuga n'amakuru. urakoze. So ibyo ngibyo rero byose gukorera umuntu ubugome nk'ubwo ukanga gusaba imbabazi Nobuja wagira ngo akora iki? Ntabwo bwari ubwa mbere Nobuja bamukoreye biriya. I mean fata ku mavuta yibasiye Nobuja, yamwibasiye kuva kera. So ibyo ngibyo tubivuyeho, The Ben yaramaze prepare nk'ibyumweru bingahe kiriya gihe cyose fata ku mavuta yamaze muri RIB. The Ben yarazi iyo kese ko hari fata ku mavuta yasabye imbabazi, ariko yanga kwandika. Ariko baje ku rundi ruhande impamvu fata ku mavuta yanga gusaba imbabazi yanditse zarumvikanaga. Abanyamategeko baramubwiye ati wakigoryi wese urandika usaba imbabazi uri mu maboko atari yawe. Urwo rwandiko mbere yuko rugenda rukagera kuri ba The Ben wandikiye usaba imbabazi, inzego z'umutekano zigufite hano baramanza barusome, uraba wiyemereye ibyaha barahita bagukanda ijisho. Urimo kunyumva? Yanga kwandika. Hanyuma ko The Ben yarazi ibyo byose, niba yararenzeho atabonye urwandiko, niba arashaka gutanga imbabazi, kubera ko atafashe imodoka ngo agende aje kureba fata ku mavuta hara kuri gereza, hari abamusuraga ahantu kuri polisi yarafungiye, ko atagiye kumurebayo ngo amubwire ngo ndakubabariye, ko atahamagaye umunyamategeko we ngo amubwire ngo ndakubabariye. No, The Ben yacunze habura amasaha abiri bro, ngo fata ku mavuta agera imbere y'inkiko, amakamera amaze kugera ku rukiko, habura amasaha abiri The Ben yandika kuri Instagram ngomba bariye gufata ku mavuta. Mbere yuko byamagana umuntu wa mbere wabyamaganye nifata ikaramu, umunyamategeko afata ku mavuta, niho wamaganye imbabazi za The Ben z'uburyarya. Urimo kunyumva? Haje umufana yandika muri comment ya The Ben aravuga ati niba mu by'ukuri zibibazo uvuga umuhaye zivuye ku mutima, kuri kirego muri RIB, kuri kirego watanze muri RIB. The Ben arahubuka arandika ngo ntabwo nigeze ndeka fata ku mavuta n'umunsi n'umwe. Urukumva? Turi kumwe mukurikire iyi scenario. Icyo kirego birangije, umuntu bita ninde muntu afunguye mike ye no bwana afunze gato ngiye kurangiza. Umuntu bita The Ben turamugurukana, numvishe babaye ntabwo watanze ikirego, kuko nta kirego watanze. Nahise ncukumbura ikirego ndakizana nari ngifite, nahise mbona ikirego. Nkimara kubona ikirego ndavuga iki si ikirego. Akimara kubona ikirego cyamaze kugaragara, yahise ahamagara urumva yaranyereye, yari yisanze yisamye yasandaye, ubwo buryarya bwe bumenyekanye, nibwo nahise nkora space mushumika. Nabanje kwihangana, ndihangana umutima urandya. The Ben aragenda ahita ahamagara Pundati. Pundati aramubwira ati bwira abantu babizane bandike hanyuma afite bisinya. Ka Pundati kuriye moto, wabonye ukuntu gata kumusumukuruza ejo bundi, gahita kurira moto karagenda bajya ku banyamategeko bafata ku mavuta, bahita babica barabyandika, kurira moto kabizana The Ben ngo bisinye. Turi kumwe? Urukumva? The Ben abona gusinya biriya bintu kuko twari twatangiye kurakara bati ni gute uko kutatanze ikirego hanyuma ko bagutanze imbabazi. Uzi ko aribwo yanditse ikirego, nimujya kwitegereza bazakubwira ngo batanze ikirego baracyanditse ngo hanyuma ngo kiratinda, ngo yandika kuri Instagram ngo ari uko ngo byatinze. Hanyuma niba yari yanditse avana ikirego mu ntuza, ko uko bashaka gufuringa abantu, niba The Ben yaravuga ko yanditse ko yavanye ikirego mo mbere, mureke mwumva ukuntu banahubuka bakaba bafite n'ubwenge buke. Yatubwiye ko ngo iriya baruwa ngo yanditse ngo ivana ikirego mu rukiko rw'ibanze, ngo yayanditse ngo mbere, ngo ariko ngo batinda kubitangaza, ngo avuga kuri Instagram ngo batinze kubitangaza. Ariko remember, muri iyo Instagram umufana mubaza impamvu adakuramo ikirego, yihakanye ko nta kirego yigeze atanga. Urukumva ahantu bashaka gufuringa abantu bro. Nkimara kubona ibyo bintu navuze ntabwo ngiye mbana n'indyarya, ndaguha nyoko, ntabwo nkwihanganira na gato, sibyo? So rero ibi bintu byose Nobuja nuza gusubira inyuma biri mu byo nakubwiye mbere y'iminsi yo kwafata ku mavuta.
umbwira ngo ngo tuvugire The Ben ni ibi ngibi. The Ben he doesn't care. Aba bahanzi ntabwo he doesn't give a fuck ko umuryango waba affected, ko bakwata ku muryango we azironga bifitiye umuziki inyungu, bimufitiye inyungu we nkawe ku giti cye. The Ben ibintu yarebye muri ibi bintu, yarebye umuziki we n'inyungu ze n'ibi bitaramo avuyemo. Aravuga ati kuba hano ya masandi ndi mu majwi ko nafungishije fata ku mavuta biraza kungaragaza nk'umuntu mu utagira imbabazi, utagira n'impuhwe. Reka ntange imbabazi, igitaramo cyanjye kizabe successful. Yibagirwa ibyo bakoreye umuryango we, yibagirwa. Noneho ariko ibyo byose yananiwe gucira, ananirwa no kumira. Ruvugo yarabizi ko ibibazo agiye gutanga nta kamaro kazo, fata ku mavuta style ari buze kubiryozwa atavanye ikirego, ariko tumucanyeho umuriro yemera kugira gucira ikirego, ahita atuma karakana kazana kira kirego, we akomezanya no guprotect igitaramo cye n'izina rye, which is bad. Urimo kunyumva? Ibi bintu ku bantu bose byarababaje. Byo icyambabaje ntabwo ari ugutanga imbabazi uzi, kandi ari ari gusaba ngo bazitange. Ibi bintu bikimara kuba gutyo, Jihad yasabye Muyoboke ko babonana nk'inshuti, yafata ku mavuta. Muyoboke amuha appointment yo kubonana nawe. Bakimara gufata umwanzuro yuko batakimuhaye imbabazi, Muyoboke akweba Jihad, yanze kubonana na Jihad, yakubonana nawe. Urukumva? Jihad yahamagara Muyoboke biranga, ntibabonana. Yanga ko abonana amuha icyifuzo cyo gusabira mugenzi we imbabazi. So then when it came yuko avuga ngo The Ben ngo araza ahangaha, The Ben mushumitse ngo arakazwa ngo namushumitse, ngo nagura bimubwiye mu gikari. No fata musumba zose n'ubutana agushumika nange ndyarya. Mugire kara imwe. I know you're coming on this sensitive bro. I don't have ntabwo ngewe ntabwo nguri inshuti, nta nubwo ndi muri gatabirato, no way. Ibyo nakoze kuri The Ben ntabwo byicuza. Umutima nama we aho ari azi ko yakoze ubugoryi. Simple as that. Ibyo kuza kumbwira no pusi ngo I having ngo kumva ngo none se Godfather ushaka Ben, uravuze ushaka akora iki? Akora iki? Ni hiryeho, ari ikindi mushaka hose arutunze, ni hiryeho. None se ntaheze ngo hari ikindi uri kugisaba. Nagende hiryeho ajya agenda mu ndoto bavuga ati ndiyibwa. Godfather, icyo numvishemo muri ibyo bintu byose uvuze urumva, nuko mwese nta numwe washakaga ari The Ben, urumva yabaye busy cyane, ntiyibuka. Reka ntuvuge ko The Ben atasha yashatse, ntabwo The Ben yigeze ahereza afata ku mavuta imbabazi, ndakurahiye. Ntiyigeze ariko sintekereza ko ari amagambo yose aranga. Ariko yohe ari ubwo fata ku mavuta yanze imbabazi. Impamvu yazanze ni iyi, ndagusobanurira nani wowe no Brena. Ntabwo yazanga gasengo bigenda ute ko rundi yari ari ishene. Ntabwo yanze imbabazi. Uri wowe ukunda imbabazi ntacyo zari kumara. Ntabwo yari afunzwe kubera Ben. Impamvu zira imbabazi zari kugira akamaro. Iyo bamuha imbabazi zari kugira akamaro, ariko ntabwo imbabazi za The Ben zo kuri social media, zira imbabazi z'inyandikano zo mu rukiko, zira abanditsi rabaruwa. Urimo kunyumva? Ane baramusanze muri imbabazi zari kumara iki? Ziri aho ndagusubiza, fata ku mavuta ibyo narakibajije. Fata ku mavuta aravuga ati ribu natakamba nkabasaba ko njya muri rehab cyangwa nkabasaba bakantegeka, ariko ntabwo nibufungwe. Biraguribera mukabivuyemo kandi byarumvikanaga. So urukumva byarumvikanaga. So ariko icyabayeho, The Ben yabikoze neza, bishaka kwigira mwiza imbere y'abafana kandi imbere ya ntuza, imbere ya imbere y'iki. Nicyo kintu cyambabaje. Wibeshya abanyarwanda kutanze imbabazi kandi ntazo watanze bro. Nicyo cyandiye. Wabihamya se? Umuzima nabihamya no se yarazitanze. Oya, ibyo twabonye nyine nuko yazitanze. Urakoze. Icyo rero urukumva ntabwo yazitanze, warabibonye ntugaseko. Murekera nazi ibintu adakuvuga ari ibintu ashaka kuvuga. Godfather, ibyo ngibyo ndatekereza. Reka twanzure. Mureke babaze pusi. Urumva ibintu bitarimo amarangamutima bya Godfather? Of course. Harimo amarangamutima ku mpande zombi. Ubukanda nzugi bwawe no Brenda. Godfather. Muri iyi minsi wowe nafuza mu misheri shushu ndakwiyamye ndabikora.
umva Godfather mva ngewe ikintu nakubwiza sibyo, hari imiryango ibiri buriya mu Rwanda sibyo, abantu batari banabizi n'abandi bari hano bose babyumvireho. There are two doors, urumva, umuryango umwe nimba uzi yuko ukoresha uri umu socialite cyangwa se ukoresha imbuga nkoranyambaga cyane, ukabona hari negative comment mu bintu ukora, yaba kuri YouTube channel yawe, yaba kuri any platform, ukabona harimo negative comment bari kukwandikira abantu batabyumva, abaturage batabyumva, mutobyumvikanaho benshi sibyo, n'ahantu muri society tugeze abantu muri kuganira bakakubwira turabangamye, ndakwinginze menya yuko watangiye gutandukira indangagaciro z'umunyarwanda, kandi inzego z'ubugenzacyaha ntago zizakwihanganira anytime babashije kubona ikirego cyawe bafite n'ibimenyetso. Nta marangamutima azazamo nk'ayanga ya Godfather afite, nk'ayo No-Brainer afite, n'undi uwo ari we wese. Wowe umuryango wa mbere saba kujya mu itorero, kuko itorero rihoraho mu Rwanda, nta mwaka ushobora gushata abaho itorero. Andikira urwego rushinzwe itorero mu Rwanda bagushyiremo, ugende ukore refresher, ugaruke umeze neza. Nibitaba ibyo umuryango wa kabiri uzaba ufunguye gereza. Nge niyo nama nakigirira abantu bakoresha social media. Murakoze. oya nibyo rwose byuvuze. Aho ubundi DJ Flix rwose ari kugushinja ko ari we wadise na mpano, nawe ngwino hano wisobanure. umva nta kwisobanura mfite. babifata uko babishaka. Ariko se ko iriya flash disk, iriya mixtape baguhaye ari puzzle wari wayikoze, ubundi uzi ko yamana atarazi naho indirimbo zitangira naho zirangirira. Ibyo nibyo na management rero utabajya barepetana. Icyo kibi cyo kugira management mutaganira neza ibintu ngo mugire. Kuri gisata felicitation mwana wanye mbere y'ibindi byose. Thank you. Wasaga neza Frigisi wari witeguye. Yitegura iki? Godfather Kubwiza ukuri. wagafotos ukadarape. Free wari witeguye buriya. Yagafoto shira agafoto ndeta kudarapo. Shurega njye mfite West abantu bose bagira muri gym. Na rero West yanjye muyigira muri gym mukiyo. Shira agafoto gabanya kwikina. Bakora ariko mbamereye fo. Nago mbizi. Ndabizi. Se Frigi. Nuko nabyo. Turi kumwe hano koko. Nyaye No-Brainer akayishyiraho. Oteye mu. No-Brainer so arabizi. No-Brainer nawe ni nka. Reka mbasetse. Cyakoze guta ibintu byinshi baze kwimenya ko ari. Ariko No-Brainer ntabwo namurenganya, ariko Frigisi urwa kera, Frigisi usaziye hano none ngo naguze gushiraho. Kera Felix ni uwa kera arashaje. Ariko hano hari ama-option menshi. Ubu Yemi niwe uri kunyigisha utuntu twose. Inde? Emi wahe? Nanjye Twitter yananiye ndi kubona ari guhora hazi ibintu bimwe. Njyewe ntabeshye Twitter yarananiye burundu. Umva nzajya gufata amasomo kwa No-Brainer kabisa, kuko mbega Twitter cyako yanze kujya kuri space guhostinga. Ngiye byananiye anonymously ibindi ntumbaze. Byose ngiye byananiye. Ngo ni Yemi ntanyobe wari buri kuvuga. Frigisi yagiye gushaka kuko ashyiraho ifoto. Oya. Oya ndi kuyoherereza kami wicishije. Abanyamerika bavuga Yemi not Yemi. It's Yemi Sheri not Jemi. Wayohereje Cyangwa we yabyita Jemi. Reka niba bavuga Jemi ni Abanyafurika, njye se ndi Umunyafurika. Felix wayohereje Kuri WhatsApp byanyenaniriye. Biri kuzana. Diamond modereta sha. Ako Free. Panchubije modereta. Free. Weshyiraho noza ntacyo niba batarayigusubiza uyishyireho mite nk'udarapo. Se Felix ko bara nta network afite. Frigisi ari kohereza, ari kujya kuri WhatsApp niyo mpamvu, ariko afite network agira ngo akoresha mu kadodo Mbasho yaje nagihaye ayibahereza. Ndayimuhaye. Ariko ntago ariko nambaye nakaboro mbonye kandi keza ndavuga ati ka